muri kirenga yewe we amazu munani yose yubatse Kigali muri capital Airtel ituzaniye promotion ya noheri n'ubunani y'ikirenga buri cyumweru hari inzu yo gutsindira naho buri munsi hari amakashi menshi we biroroshye ongera amafaranga muri telefone yawe utsinde uko ongera amafaranga niko ongera amahirwe yo gutsinda cyangwa ukande akanyenyeri rimwe umunani kabiri akadirisha ukoreshe Airtel Money gura sim card ya Airtel uyu munsi utunge inzu yawe amategeko n'amabwiriza birakurikizwa Airtel kuko Rwanda rukwiye ibyiza Opposite na chapelle. Kirenga, makamiyo ni kirenga. Iyo ni kirenga. Kirenga, no heri nziza. Kirenga, umwaka mwiza. Kirenga. Ntabwo ndabyemereye abantu abantu bagiye kumbera. Ndabyemera nuko nawe uharasa uhari. Merci. Airtel kuko Rwanda rukwiye ibyiza gura sim card ya Airtel uyu munsi utunge inzu yawe amategeko n'amabwiriza birakurikizwa Airtel kuko Rwanda rukwiye ibyiza raho nitwa Liliane ninjye umaze kuguhamagara mukanya nkubwira ko watsindiye inzu muri Airtel watwibwira noneho birambuye kanatubwira noneho uburyo ubyakiriye kuko byari kuri telefone ntago rwamenye niba ari ukuri uratubwira none uko byakiriye utubwire niki giye gukurikiraho nitwa Mbabazi Noeline abankora muri IPRC Kigali mukaba mumpamagaye mumbwira ko natsindiye inzu numva ntarabyemera ariko kuva mwageza numva nabyemeye ndashima Imana cyane Shima Imana nibyo hanyuma mukanya gatutubwiye yuko hari ibindi byigeze kukubaho abantu barakubeshya ndetse bigutera n'ubwoba usa nk'utaje n'amasaha y'akazi atararangira kubera ubwo warugize ubu noneho bwo se urumva bimeze bite telefone ebyiri zikurikiranye ku muze zikubwira ko hari icyo watsindiye ubu ngubu numva nabyemeye numva abanyamitwe n'abashyize ku ruhande abantu nababonye ibyo natsindiye numva nabyemeye waje ku kazi ko natsindiye I'm ready to go Yeah. Come take me to that place Where it is happening Where everybody dancing Where there is no blood on the dance floor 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 Blood on the dance floor
gura SIM card ya Airtel uyu munsi utunge inzu yawe. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Airtel kuko u Rwanda rukwiye ibyiza.